Aha ni mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe. Niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera ku nkuru y'abamwe mu baturage batuye muri aka gace. Uyaje gucukura umusozi baturanye bashakamo amabuye. Nyamara ngo baza kugenda badasibye ibinogo bacukuyemo aya mabuye. Ibituma ngo munsi ku munsi batirwe n'isuri ituruka kuri uyu musozi. Maze ngo igasenya amazu yabo ndetse ngo n'imirima yabo igatwarwa n'isuri. Bavuga ko ngo imirima yabo bahingagamo yamaze gutwarwa n'isuri. None kuri ubu ngo baboze aho bongera guhinga. Kandi iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Bukanya Magabe ntako batagize bakibamenyesha, nyamara ngo bakizeza gufashwa agategereza amaso agahera mu kirere. Nicyo amazi ambongamiye ashaka kuntwara kandi bizaba rero ku buryo nawe wigiye hari mu heruka rero gute se urareba nawe ufite amaso y'imvura iguye bigenda gute y'imvura iguye byose byaza no mu rugo bigashoka mu rugo bigashoka mu nzu nka buri nzira rwose nkunda zwe ndetse bagashaka banambwira ngo bazafate aya mazi ngo basature hano agende amajya cariya andaca hano ariko ntabwo babikoze. Ikibazo dufite ni ikibazo cy'amazi aturuka muri Nyamukecuru, umusozi wa Nyamukecuru. Abashinwa barakoze barahica amazi ntibayakorera imiyoboro yajyana none amanuka mu ngo zacu. Aratubangamiye cyane, aramanukaga dutwarira imirima, imirima yo mu kabande yarayitwaye yashyizeho n'amazi aradutera mu nzu, ugasanga turarwana nayo mu mvura. Bizi ari ubuyobozi bw'umurenge burabizi, ari n'ubuyobozi bw'akarere bose barabizi. Bazanye amazi yose aturuka aho bakoze, agatwara amazu, agatwara imirima, ibintu byose dutuyemo, imisozi rwose. Amazi araza akajya mu nzu komeye turazifite. Kubera iki? Amazi yatugura kubera amazi. Abana nta kuntu gusa nk'ari umwana ntabwo yakambuka ngo ajye hariya kubera amazi yaho, nawe urabireba. Uyu musozi wacukuwe na kampani y'Abashinwa ukuramo amabuye kujya kubakisha imihanda yo muri aka karere ka Nyamagabe. Abaturage bifuza yuko ngo iyi kampani yakongera igasiba ibinogo bacukuyemo aya mabuye, maze ngo isuri ntikomeze kubangiriza amazu yabo ndetse n'imirima yabo. Aba baturage bavuga ko ngo ntihatagira igikorwa ngo bimurwa ahantu cyangwa se ngo ibi binogo biri kuri uyu musozi babisibanganye ngo bazashiduka ubuzima bwabo buhasigaye bitewe n'uko ngo imvura iguye isenya amazu yabo ngo bakongera kujya gusana. Kandi ngo iki kibazo ubuyobozi bwabo bw'akarere ka Nyamagabe bukizi. Umuhanda munini cyane nk'abantu tugiye twegereye nka za Rurungura nayakundaguritse, mbega nta butaka tugifite. Umusozi twebwe icyo dusaba ni uko umusozi urebye ukuntu wagiye wangirika, baducira nk'umuringoti ubundi bakagenda baturika ibyagiye byangirika. Icyifuzo nagusaba ni uko wadufasha ukadukorera ubuvugizi ukatugirira aho tutagera, bakaturenganura natwe tukabajya mu buzima busanzwe, baduha ingurane cyangwa bakanayobora n'ayo mazi, kuko amazi ntabwo yabarusha ubwenge bakabasha kuyayobora ahakwiye kunyura. Uyu muhanda ukawubakira cyangwa se ukahankura, urahera hano rwose, urahera hano muyembe wanjye basinjyaho aho nacisha n'itungo mukarashyizeho ndakajya nta mirimo mushyigira ndakurahira. Niyo Mungeri iri de Brande ni umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe agana n'itangazamakuru. Yijeje aba baturage yuko ngo ikibazo cyabo bagiye kugikurikirana mu maguru mashya ndetse ngo bagiye no kureba begereye umusozi ubateza isuri, umaze bakaba bakimurwa bagashakirwa ahandi ho kuba. Ngo mwabyumvise, twasobanuye yuko kiri ari ikibazo tuza guha isumbwe. Aho bavuga hateza isuri ni ahantu kampani y'Abashinwa yakuraga ibikoresho byo kubaka umuhanda. Birumvikana kuko hangijwe, iyo imvura iguye ihita imanura amabuye n'umucanga cyangwa n'ibitaka byinshi. Rero icyo tuza gukora twanababwiye, icya mbere ni uko binyuze mu midugudu nyine tuza kureba abafite ibyago byinshi bari guterwa na hariya, kugira ngo igihe tuzabahuze n'abo Bashinwa harebwe ingamba zikwiye. Si ubwa mbere abaturage batuye muri murenge wa Cyanika bumvikanye mu itangazamakuru bagaragaza iki kibazo cyabo. None ngo imyaka irenze ari ibiri ubuyobozi bw'akarere kabo basanzwe bazi iki kibazo, nyamara ngo bakizeza gufashwa bagategereza bagaheba. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu murenge wa Cyanika, ndi mu karere ka Nyamagabe, ndi mu ntara y'Amajyepfo.
ahirisanganye ryabere ni mu kagari ka Kamatita mu murenge wa Gihundwe aho uyu mugabo yazindutse agiye ukazi ke ka buri munsi ko gucukura imisarani nyamara bigeze nka saa 3 zikira saa 4 niyitaka rya rirunze hafi aho yarari gucukura uyu mwobo ryamanutse ryitari mugwaho abari barangwa bavuga ko bagerageje gukora ubutabazi bwihuse ngo babe batabara ubuzima bwe nyamara ngo bamaze kumukuramo yamaze kwitaba Imana kandi kumwe n'uno mugabo baturukanye mu rugo twaje tuje gucukura we ajyamo hasi mugenzi wanjye arimo arakurura ngiye kubona aje nje gutwara itaka bo agiyemo hasi tangiye gukora hashize nk'isaha umukingo ubitumanuka umusangamo hasi tumufuka twagerageje kumukuramo biranga twajyaga tubona ingaruka zagiye tubona bifite ikibazo tukabwira ba nyirishantiye kuri itaka rifite ikibazo akatubwira ngo nta kibazo rifite twebwe tujyemo dukore ubwo nuko natwe twagiyemo turakora ingaruka nyine zahise ziza nuko byaze bigenda ntitwari tuzi yuko ryamanuka kuko byabaye ari impanuka ngo byabaye nyine baduhutsa gutyo mu mago yacu ako umuntu dusanga bamaze kumukuramo yavuyemo akihumeka bukeya ariko ageze hejuru nyine basi ahita ko apfa byabaye nko mu masaha saa tatu n'iki gitaka cyamwiroshyeho kimumanukiraho cyakora abaye ubutabazi bamwe baraza nyine baracukura bamukuramo maze kumukuramo dusanga yamaze kwitaba Imana umukingo wamanutse iki kintu cyamanutse gitako kimwe kimuryamamo arimo hasi imyirondoro ye irazwi yari umugabo wubatse afite n'umudamu amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo rufite umwana umwe ndetse n'umugore BTN TV yayahamirijwe n'umunyamabanga ushinzwe ibikorwa mu murenge wa Gihundwe Ngabire Joye avuga ko aya makuru ariyo gusanga uyu mugabo yatengukiwe n'itaka aho yari ari gucukura ageze muri metero 17 rihita rimugwaho gusanga bagerageje kumukuramo basanze yamaze kwitaba Imana nk'uko yabidutangarije ku murongo wa telefone tukuraga rero toilette yageze muri metero 17 atengukiwe n'itaka ryari hejuru bamukuramo yamaze gushyira mu mvuka ndetse n'umuryango urahari kugira ngo urwe raporo y'urupfu bose banemeza ko nyine ari impanuka yaturutse kuri iryo taka rya mugwiyeho muri metero 17 umwuka nyine ahita apfa ntabwo twari twumva amahirwe make ni urupfu rutunguranye ruteguwe akaba rero nyuma y'uko dukora raporo umuryango uruhamya ko yishwe na niye toilette kandi ko biranagaragara ko yaguye muri toilette yacukuraga kugira ngo akurikireho umuhango wo kumushyingura Akimana Ernest BTN TV mu Gahwazi mu karere ka Rusizi Munyamahoro Inosa ari nawe se w'uyu mwana avuga ko we n'uwo bashakanye babyaye umwana wabo w'imfura amaze avukana ubumuga butandukanye harimo n'ubw'ingingo dore ko kugenda k'uyu mwana ari ugukuruza amavi akaba amaze imyaka isaga 13 Uyu muryango wa Munyamahoro Inosa usanzwe ubarizwa mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe uravuga ko bagerageje kuvuza uyu mwana bigezeho ubushobozi burabashirana burundu ibisigaye ngo babiharire Imana basigara bategereje gushaka kwayo dore ko ngo n'ubuyobozi nabwo busa nubwo abatereranye mu burwayi bw'umwana wabo uyu mwana nayishima Ntobede namubyara imfura niyo mfura yanjye iyi niko yavutse twaravuje imitungo idushyiraho ariko nta bufasha twigeze tubona yaba ari leta yaba ari abaturanyi na mudugudu ari hano wenda yabikubwira ubwo nta kindi nakongeraho ibirenze ibyo n'Imana izabyikore twaragerageje nk'ababyeyi ntango umurimo wanje uragenda hari haruguru ngerageza kubibwira leta ariko nta kintu nari nabona ubwo mbese ntegereje icyo Imana nyiribiremwe izakora ndi kubivugira imbere ya mudugudu wacu ari hano navuge niba hari ikintu ubuyobozi bwankoreye hano na mituweli ubwayo ndayitangira narababwiye nti byibura wenda mujye mutangira uyu mwana mituweli y'3000 wenda ibindi ndajya ndirwariza ntacyo bwakoze niba hari ndi kubesha mudugudu ari hano ya Uyu mugabo aravuga ko bagerageje kuvuza uyu mwana mu bitaro bitandukanye nyuma mikoraza kubashirana barekeraho kandi ngo haraho bari bageze babwirwa ko uyu mwana aramutse yitaweho yavurwa agakira ariko ngo ikibazo cyo kubura ubushobozi kibabera inzitizi ikomeye uyu mwana
namugejeje hari ha muri 7 samu barabihaye imana barambira bati twabishobora ariko bitewe na mikoro makeya natanze ibihumbi hasize imisi tanze ibihumbi 700 mbonye aho papa yari yarampaye hashize kandi sinone nubundi ndatanga aho ntuye birananira Icyifuzo cy'uyu muryango urasaba leta n'abandi bagira neza ko bafashwa kubona mikoro uyu mwana akaba yavuzwa hanyuma umuryango nawo ugakomeza guhangana n'imibereho isanzwe yo guca inshuro kugira ngo babone uko bakwibeshaho Icyo nifuza ni uko bamfasha wende uyu mwana tukareba uko twamujyanira abaganga nta kindi naho ibindi byose byo kuvuga ngo mu buzima busanzwe ndi nk'abandi bose no guca inshuro ariko byibura kubureba ndagiye mfata umugati hari mama we yagiye guca inshuro ubwo yavuze ati sigara urebe umwana icyo nifuza nuko uyu mwana twamujyanira abaganga wenda bakadufasha nta kindi nifuza naho ibindi mu buzima ndi umusore nshoboye gukora ariko ntiwakora ute n'icyo nifuza nta kindi Twavuganye n'umukuru w'umudugudu uyu muryango utuyemo ngo tumubaze niba yaratanze raporo ku nzego zimukuriye ku kibazo cy'uburwayi bw'uyu mwana kugira ngo nibura babe bareba niba hari icyo bamufasha uyu mukuru w'umudugudu avuga ko ntacyo bigeze bamufasha yemwe ngo nta na raporo yakozwe nta bindi bintu twamuyambyemo niwe wiyimbagaho ibintu byamushizeho nta kintu afite kuko avuze n'ahatuye ibindi yagurisha ari kuvuza uyu mwana Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ninda tuyishimire Mediatrice we yumvikana mu mvugo y'ubusanya n'ibyavuzwe n'umukuru w'umudugudu ku ruhande rwe akaba yavuze ko uyu mwana bamuzi kandi ko bagerageza kumukorera ubuvugizi yemwe ngo hari n'ubufasha yigeze guhabwa kandi ngo ubuyobozi bugiye gukomeza gukorera uyu mwana ubuvugizi kugira ngo burebe niba yavuzwa ubuvugizi iyo hanze ari ikintu runaka kireba abantu bafite umuga turamuzirikana kuko turamuzi yigeze guhabwa amafaranga arenga 400 yo kumufasha mu buryo butandukanye uko ubufasha bugenda buboneka rero tugomba gukora iki ubuvugizi kuko turamuzirikana ku bufasha bwo kwivuza ntabwo wenda nzi ko uriya mwana kigeragezemo yavurwa turamubwira ajya yegere centre de sante noneho centre de sante bamuhaye transferi hari ibyo adashoboye kubona bitewe n'imibereho ye hari ubufasha butangwa n'akarere ndetse n'umurenge hari aho bagira bagatanga ubufasha k'umuntu wo kuvurwa yabuze itiki se yabuze iki se bakamufasha ariko yegera ibitaro ubwo ikibanze ni uko tumubwira akegera centre de sante bakamugira inama ko umwana we wenda yavurwa bitewe n'abaganga barabamubonye uko ameze uku kudahuza mu mvugo kw'abayobozi ku bijyanye n'ikibazo cy'ubuvugizi cyangwa se gufasha uyu muryango mu burwayi bw'umwana wabo byumvikanisha ko uyu muryango ushobora kuba waratereranwe mu kibazo cy'uburwayi bw'uyu mwana aha rero akaba ariho uyu muryango uhera usaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abagira neza kubagoboka mu burwayi bw'uyu mwana wabo Gaston Nirembere BTN TV